Nyuma y'imyaka 3 Kayigire na Kamanzi babanye nk'umugore n'umugabo. Ingoma ya se wa Kayigire Umwami Rugonera yari imaze gutuza. Nyuma y'impinduka z'urukundo rwabo, abaturage bari barakiriye neza ko umwana w'umwami yahisemo gukundana n'umukene. Ariko hari bamwe mu bakomeye ku ngoma bari bagifite ishyari. Kamanzi yari amaze kuba umujyanama wihariye w'umwami. Ubwenge bwe, ubutabera n'ubupfura byari byarazanye impinduka nziza mu gihugu cya Rubirizi. Ariko si bose bishimiraga ibyo byiza. Ku ruhande hari itsinda ry'abagabo 4 b'inkorabibi. Bari bayobowe na Karindiro, wa munyamabanga w'umwami wigeze gutanga Kamanzi ku mwami. Karindiro ntiyigeze yakira ko umukene yatera imbere, kandi ko umwana w'umwami Kayigire atamubereye umugore. Ubwo yibwiraga ko ari we wari ubikwiye, nk'igisonga cya mbere umujyanama w'umwami. Bityo bacuze umugambi wo guhirika Kamanzi no kumukoza isoni mu maso y'ibwami na rubanda. Bapanze kumushinja uburiganya no gukoresha ububasha bwe nabi atsikamira rubanda. Bagashaka no kumuroga ngo Karindiro asigarane igikomangoma Kayigire. Kayigire wari warahindutse umugore w'intwari, yari afite igitekerezo cyo gutangiza ishuri ry'abakobwa n'abagore. Iryo shuri ryamuhaye izina rishya, amenyekana nk'umubyeyi ufite ubwenge. Ibyo byarushijeho kurakaza Karindiro, kuko yabonaga urukundo rwabo rutangiye kugira imbaraga zidasanzwe. Igitero ku rukundo. Ku manywa y'ihangu, mu nama y'ibwami, Karindiro yazanye impapuro mpimbano, ashaka kwemeza ko Kamanzi yibye amafaranga y'ubwami akayajyana mu gushinga iryo shuri rya Kayigire. Abari mu nama bacitse ururondogoro. Bamwe batangira gushidikanya, abandi babogamira kuri Karindiro. Kamanzi yarahagurutse, areba abagize inama bose mu maso, aravuga ati: "Sinigeze nshaka ubutunzi cyangwa icyubahiro. Narahiye kutazigera nshyira inyungu zanjye imbere. Ariko iyo uhanganye n'urukundo rudashira, ibinyoma biragwira, urwango rugacurwa, mwese abaraha ndenganurwa nimba bikwiye." Muri ako kanya Kayigire yarahagurutse avuga ijambo ritunguranye ati: "Niba ushaka guca igico mu rukundo rwacu, tukwimye urwaho." Umugabo wanjye yamfunguye amaso. Namenye ko gukunda atari igitutsi. Niba ushaka kumwambika urubwa, umpereho. Ijambo rya Kayigire ryakoze ku mitima ya benshi. Rubanda bose bumvisha ibibaye, bakoranira imbere y'ingoro y'ibwami baravuga bati: "Kamanzi ntiyirengagizwe. Kayigire ntacogore. Urukundo ni igihango, si icyaha." Mu iperereza ryimbitse, ukuri kwaje kumenyekana. Baje gusanga ibimenyetso byose byari ibihimbano. Karindiro n'itsinda rye baje gufatwa barahanwa. Umwami Rugonera wari usheshe akanguhe yahise atangaza ko agiye kuva ku ngoma. Yashyizeho inama rusange izatoranya uzamusimbura ku ngoma. Bamwe batekerezaga ko hazima umwana w'undi mwamikazi, ariko siko byagenze. Himitswe Kamanzi nk'umwami mushya, umutware w'ubumwe, umuyobozi w'ubwami bushyigikiwe n'amahame y'ubwenge, urukundo n'ubutabera. Kamanzi na Kayigire babaye ishusho y'urukundo rudatsindwa n'amateka, ibinyoma cyangwa imiryango. Rwashoye imizi, rwera imbuto kandi ruzana impinduka.
bakomeje kubana mu mahoro, bimika urukundo mu bana babo n'abandi bose babakikije. Ingoma y'umwami Kamanzi ibera abandi urugero rwiza. Urukundo nyakuri ruratsinda, rutanga amahoro, rusohoza ubumwe, kandi rwubaka umurage uramba. Kuko urukundo nyakuri ntirurangirira ku bantu babiri. Iyo rwubatse ku kuri, rugwiza amahoro, rutsinda intambara, kandi rusigira isi umurage w'ubumwe n'ubumuntu.